Abateza amatwi radio Rwanda mwiriwe mugiye gukurikira ikinamico Museke Weya mutegurirwa n'umushinga Benevolencia. Igice giheruka mbara ubukeye na mugenga bari bongeye kwigaba mu murimo wa Gakwaya aho bashakishaga indangamuntu bahaburiye. Aho ntibahafatiwe mpiri. Reka ntangire mwiyumvire. Baro bivuganje ndababaye cyane muzatsinda babaye pepepepe. Baro banzaga kwara. Bibazo nawe uye na ba mwana rwose. Ariko seri abaga basiganira kuri ubwo bundi n'ibyisambu. Birenze ubwenge. Ndabona banazinze umunyu. Reka ntangire rwose igihana rwose ubyanyo biri. Ntavuze ariko. Keretse niba ari umwishisha hano. Oya kandi nawe sabura nta kuntu gakwaye na muzatsinda bagira ubishisha mu ntese batubwiye. Erega ngo umutima usobetse amaganya n'usobanura amagambo. Ubu ndababaye cyane rwose nako turababaye. Turababaye. Tugiye kuba mu matsinda abiri se kandi ngo murababaye. Batubwiye se natwe tugafatanya kubabara. Niko gihana nawe sambura. Turakumva rwose. Ko duheruka mutwakira neza dutahuka tukanabashimira mukatwizeza ko tuzafatanya gucungana umutekano mukaturebera ko nta kibi cyaturuka ibumanzi ukiduhungabanye none se habaye iki aha hari cyabaye hose kandi umvanya umumaro wasko nabavuye hesera nange bahari ariko rwego ko yana muzatsinda turakumva tuganire kivandimwe nk'usanzwe sibyo se mutubwiza ukuri mweruye tumenye ikibazo uko giteye nuko twafatanya kugikira nyange nyo sambu niyo tubwire rwose gakwa utumwe mwa warari baswe bivugwa se rya barwari naye ngo iki abasi nonde kandi bahuriwe kandi ababikoze bavuye hakurya umanzi wanyu mwara twijeje ko muriho muducungira kuri urwo ruhande ku buryo nta cyaturuka ngo kiduhunga abanye soko se muzatsi ibyo bintu birakomeye sabo ngo ndafite se ko kwimenyetso bigaragara ku izo nyangabira amazavu iwacu ngo bimenyetso none se sambo iyo utoraguye ibyangombwa byo mu nawe cyakorewe ikindi kimenyetso ubushaka ni kihe yewe rero muzatsinda birumvikana ko gakwaye babaye kandi nawe ko warafite ishingiro rwose yemwe no kurakara byawe bifite igisobanuro gusa ikigaragara nuko ikibazo tugomba kugifatira ingamba sibyo se tukumva izo nyangabira amakuru zikora bidakwiye twese twishimiye ko mwamererwa nabi oya oya ibyo nabo barabyumva ko bidashoboka sambu none se nk'abavandimwe sambura nawe gihana murumva nta burangare bwahabaye koko yego ra erega bo ducunga n'abantu kandi binyaryenge namwe nimo byumve babasha kugira ibyo bahisha naho bahure bahashobora kutamenyekana suko ariko ibyo ntibyaba intandaro kwitana ba mwana rwose ntibidukwiye noneho duhebera urwaje rero batugire nabi rero oya kandi ntawatekereza gutyo oya nawe ntawatekereza gutyo rwose mumbwire dukora iki koko oya nka buriya koko kuki bitashobotse ngo umuntu abafate mirima ze sha nakoreka ndeke kuri ubu ntawe ntawatekereje ibyo bintu iyo mbafate reka bura ko tutarabasha kumvisha zira ntavugirwamo gufatanyiriza hamwe n'abandi mu mirimo yose rusange ntekereza ko ari iyo ntandaro iki kibazo reka bona mwari ko mubibona oya ni nako bimeze rwose buriya wumva yarashyizwe ku ruhande ndetse bagasa n'abari mu isi yabo bigize ibyihebe rwabo bugatuma batekereza gukora ibi by'ubwoko bwose sibyo biba ari ibyo rero bazatugirira nabi igihe kirekire dukwiye kubereka ko icyo twifuza ari ubutabera atari ubwiyimuraho ahubwo rwose ibintu byaba bisubira udupira mubyumva se rwose ibyo ni byo se ko none ari njyewe ejo sundira oya tugomba guhaguruka ngaramugerageze Tefedo udumva bikwiye ko aguma ku kabari nanjye nkajya gukodera imuhumuro cyangwa twazajya tunyuzamo tugahinduranyaho gukodera kugira ngo ntazibagirana ku kabari oya manyo icyo kibazo twamaze kugifataho umwanzuro reka twe gusubira inyuma nyamara nabitekerereho utanga nawe uzaba ukeneye kumenyekana ku iseta y'imuhumuro oya manyo ni ukuri wamusubije inyuma kandi naramaze gutegura gahunda y'ibikorwa ahubwo dutinze gutangira ngo nkwereke ko nzunguka nkakurusha so waretse ngatangira kwitoza gukora njyenyine mu kabari guhera ejo manyo ati koko numva ukigomba cyane gukora tutari kumwe Fedo ubwo nta kibazo ikibazo cyo kizabaho nta kabuza ukanabivuga ute ka Fedo none se niba tuzagomba kugura isanduku nini yo kubika amafaranga agiye kwiyongera urumva atari ikibazo kavuga icyago neza naringize ngo ni ikindi erega niba mu mashyigumbwa gutangira ndifuza kukwereka ko nzunguka nkakurusha ndaba ndeba none se buriya tudatududike imuhumuda Feri ilisiti yihere ku bijumba n'ibishyimbo nibyo byiza buriya te byakunguka cyane byakunguka nyine ariko byose byava ku mayeri umuntu yakoresha amayeri nyine amayeri kizi nko ku bijumba umuntu afata agatebo karekare urabyumva neza agasasamo ibijumba bine
abitondetse nkubaka inzu hagati agasigaramo umwanya uri kunkurikira neza ubundi hejuru agasuka bikarenga umusozo abantu bagahurura bagira ngo ni byinshi yewe yewe maze tukunguka kakava ariko uzi kavu cyagwa rero ko divine erega tuzakira ikundo bwange buryo suko sa gusa yo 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 ibanga ryabyo ni ibiheto eh kubishimbo rero ababiguru babwira kwibanga wihariye urumva ari uko bishya vuba kandi bitamaringo ubwo se hagize ubiteka bigatinda ntiyagutika aho kabuhombye umukiriye ngo abyanga gushya wagiye kubicuruza se wabanje kubyinika ngo kubyinika ubwo nyine urumva ko ibishyimbo bitumbamye biba byiyongereyeho n'ibiro aho naho umuntu yahungukira da ariko rero ndize ndakubwa ubwenge bwo kudidisa ubukodesha ku bandi gutya ndabemeza ntuzabudane mu gutunga imari yuko aya nawe urumva ko ntabikora sheri ntabwo nabikora rwose ihisero ahubwo ndi n'ikindi tugomba kudahirira ko tuzabyitwaramo neza ariko ufite impungenge z'iki rwose wese ufite iziki zo kudahira tudadahira rwose urumva uzarenga ku gihango kizamura ituze nibyo noneho reka mbyemere mbyemere nyine ndahira mu izina ry'inyako ry'Imana ndakabura amanyobwa wanjye umutungo nzawucunga neza yewe rwose ubwo se niko abantu badahiye bagiye gusinga imirimo ikomeye burete nditonda ntegura indahiro inoze mu kanya none se sheri uzagitungwa n'iki saa sita uri ku iseti muhumu ko wenda njye nzaba nkorera haboneka ibyo kurya ubwo we bizagenda gute kuko ngo nakujya saa sita urumva tugomba kwididika umukanda kugeza fedi nshya tugiye gutangira imaze gusinga nkabwirirwa ndeye ibyo kurya ngewe se romba kimene udakoranye ndanda nta ikiradi oya niko bimeze uwereke icyo kibazo tuzakiga ubundi naho ubundi sinabwirirwa oya no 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 niko bimeze cyangwa uvuga tubi ntabwo nabwirirwa ndeye ibiryo reka da niko bimeze niko hirwa karame papa hanana dore ngo arareba hasi wumva uzigira ikigenge kugeza ryarisha mumbabarire rwose nange nawe nawe iki ubwo uzavamo umuntu wowe ndeba wakubona igihagararo yagira ngo uri umuntu abandi bariga amasomo bayagejeje kure nawe uraho bagira gusa ubusubungukanye zabuzinga nikira urabona uko usuko koko hanisoni ariko nabasabye imbabazi ese aho wabaga ntibategaga ko mbona unagara ni ikibazo cy'ubwoba nari mfite cyananuye wakubwiye ko ndi mpyisi se ninde ngo ubwoba niba nduryana se ubwo urakingiye ku buryo hari icyambuza kukurya rega mubyeyi mu by'ukuri uko byagenze ziba uko byagenze se hari ubikubajije none se muragira ngo nkore iki ngo ukore iki noneho se ugiye kwemera inama zaso wowe unzi n'urutwe rwawe rubi wagira ngo rukoze mu isima ariko sha tuzabonana rero ngo wihaye kuzajya unyandikira nk'aho se hari agacuti kawe uretse njye mbandikira umva ngarayobya amarari mbese iriya baruwa yanditswe nande se uhishira oya ni ukuri ntawe mishira iriya baruwa yanditswe n'umuntu uzuri urugo rwanjye n'ibirurimo umuntu mwabonanaga kandi uko biri kose ariko ntawe natumye ni ukuri ndeba mu maso se ushobora kumbwira uwanditse iriya baruwa cyangwa nta n'ubwo wumva ko harimo ikibazo cy'umutekano icyakora icyo nzi wumva ko hari icyo wampishaga se erega njye ndi umwarimu mba narize ntugire ngo simba nkureba mu bwonko ngo icyo uzi ni iki kandi ntugerageze kumbeshya umbwize ukuri urumva nta gahunda yo kubeshya mfite ariko ni ukuri ngaho vumvura numve numvise Gihayima avuga ko hari ibaruwa yabandikiye ngo Gihayima oya Gihayima ntiyayandika none se kare we wabimbwiye ariko uribuka kubwira umwarimu wowe urambeshya nyamara simbeshya niba utari wamutumye yaguhaga raporo ngo bitange iki ariko se mwe Gihayima ntimumuzi koko nyine twabonanye nk'uko namwe mwahura gutya numva arabimbwiye yaguhise mates simbizi yakubwese ko yanyandikiye ibiki none se yarabatutse ntabwo yigeze ambwira ibyo yanditse ako gasuzuguru ko kumbeshya uko wishakiye kugahagurukira sha nibyo iyo baruwa kandi ndabikoraho iperereza risesuye nisanga hari aho mwahuriye tuzabonana uranyumva ni ukuri nimusanga mbeshya muzampane ngiye kukohereza mu ishuri urumva ndumva maze uzibeshye hagire ukujya imbere ngo ngaho umaze iminsi uboye ngo nk'aho mba nakohereje tuzabonana mwihema rya mama ndiwe umwotsi wazize yewe yatadze ibitoki yabivanye he sonite burimo kuvugira inyama yoga
Akireye. Twese twese. Ariko banza noneho ucanye igiti kibisi mama. Ibyo byose urahikera? Yewe, naraje se. Akabe katazagera aho nakaye. Kwa nabyaye nabirutagane. Aruta ni cyumye se nibura. Ibise nicyo kibazo. Uze kubwira abahizi azatwara gashitsi kumye hari wanje. None se wanakanye shirira kaza twariye nibura imyase. Bahizi se Eta nisoche tukenu mbuti. Hei, hazise akashije bya mutariki amaboko kwa yari ramu ichi. Ahubu rero. Nje kukubwira. Yati hadisha. Kwa bakuru bansuye. Hei. Abakuru bandi rutagani. Umuyobozi. Umuyobozi. Hei. Urumva rutagani rara. Hei. Niko, muku tansugira se mu gacuma nibura ngo nzanire. Niba hari icyo yakuzaniye. Hei. Ariko mama ntashinyagura ntashinyagura. Kwabari muri gahunda y'akazi se icyaka kiba kigiye kudutsinda kuri aka gahinga abacyitayeho none se ngo yakubwiye iki mbere mubwi muhumuro amahoro arahinda pe neza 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 niko ndumva bagira ngo niwe wanditse yabaruwaga nyagwaga sore yatwoherereje yandahiye ntaho bahuriye rwose yaramuzwa n'ikize kuvuga ko hari amahoro ubundi se yigeze ayabura ko ari twe twayabuze Erega urumva yanageretseho ko ngo yifuza ko nataba bidatinze ngo yanamfasha gusubira n'icyubahiro nahoranye ngongera nkabura muhumuro gusa ndakwisabye ndakwisabye nongera bisubira ngo ndakwisabye sinongere kumva ijambo gutaha itantere imbara ya mu matwe so wamushubije iki wowe amubwiye ngo iki namubwiye ko nyine ibyo mitekerezaho kandi ko nzafata umwanzuro vuba vuba ngo vuba Ega buryo umuyobozi umuntu ntapfa kumubwira uko yishakiye. Naho ubundi ariko yambwiye ko ngo amajyambere azadusiga nidukomeza kuzarira hano muri inkambi. Yeah. Ariko ndumva yagutetura cyari utagani. Wamaze kwemera ko imuhumuro hari amahoro koko. Ntasoni. None se. Dufatanye kubyibazaho nyine. Icyo kinze. Nandi. Nawe. Yeah. Urumva hari inyungu afite zo gufata urugendo rungana kuriya aje kumbeshya koko abatazifite ni umuyobozi muzima kandi yuko ko muri bya bihe bikomeye yagiye abana natwe amahoro utagani umpa amahoro ntacyo ashaka kuvubwira ubuse ntari mu mudendezo natwe twanamye nta n'icyo tumariye ngo ikibazo cy'isambu zacu se icakarafu zigabije yagikemuye ate nizeye ko nibura yabara zifuze zikaba ziriho zibuneye ariko rero ibyo ntacyo twabivuganyeho urumvara ubuse wambajije iki niba utambajije igisambu yacu None se urumva icyo kibazo yari kugikora hiki yagishikirijwe nandi Rutaganye erega navuze ko amaherezo tuzashyira tukabona ibintu kimwe ntibyaba ari byiza nawe so amaze kubona ko gasore yayobye nta n'icyo amaze urabibona ibyo se bihuriye n'ibyo twavugaga mama bihuriye kandi kuba duhangayikishijwe n'isambu yacu iri impumuro kandi gasore ari hari urumva bitagaragaza ko ari umurambo ugenda yapfuye ahagaze nda erega buriya bizaba ngombwa ko kiriya kibazo gisuzumwa turiyo ye ngo wowe nande rutagani twese nawe urimo nanjye ndimo urimo rwose subura komeje ndakomeje ibyo uvuga urakomeje ndakomeje cyangwa ugira ngo wumva kamvamo none se bazadutwara isambu turahanga niba ari urupfu dutinda kwamburwa utwawe twose byo si urupfu nk'urundi mana Mwubu kukutukwakoshe, jiki kuburyo, zira kada humekazi komeza kutujenda huko. Bari ya bagome njiba jira hongo, umutima wabu uhaje kujira nabi. Batureche na atu kutuwa bagumabani. Ega nubu hindu viteche rizo, umutinu wangu. Ni babi hindu le koko. Na atu kujira hongo tutale tuji muhumuru. Yama. Wiriwe batamuri. Wasko kanze Samson. Ihangane. Ya baba we. Ariko ngombe kwangu kanze koko batamuri. Sinabishakaga ariko. Nankanze rwose. Kunurutse hirya se mbono uhagaze kugaguru kamwe byakugendekeye gute? Yewe nakomeje kugenda nibuye mu rukweto rinjomba. Banza kugira ubutengo ndari kuramo ngeze muhira ariko nageze hano numva rirandemeje bangombwa ko nkora mu rukweto ndaryikiza. Inkweto zifunze niko bigenda. Zigeraho zikajabura amabuye ukumva yakubujije kugenda. Yahubwo nakubonye uhagaze kugaguru kamwe nka rusake nkeka ibindi. Ibi nkese Samson. Nagize ngo hari uwari umaze kuguha ka divayi ukaba ari uhagaze kugaguru kamwe ngo wipime wumve ko katakugeze mu bwoba. Ariko Samson amashyengo yawe nayo. Ukunze se hari ubwo ngo ibinyobwa bisembuye cyangwa se divayi nabona yahawe nande.
Uriya musore ujya gutwara mu modoka se sinumva ngo nta kindi asanganiza abantu uretse divayi cyane cyane yari abakobwa. Yego, uravuga garasi hane subwo? Ahigeze nkana. Nta kwita iho bisobanutse muri iyi minsi se ubwo ntara gusengerera. Erega abantu barareba kandi baranavuga. Aha. Ngo abantu bavuga iki se Samson? Ibyo bavuga byabo kuri cyangwa se bihuha n'akazi kabyo. Ikinyenzi nge ndumva ari cyo wavuga ubwawe. Ahubwo. None se murahura kenshi koko nk'uko mbyumva hanza? None se nkubeshye? Igihe cyose abikeneye arambwira kandi mbona bitugirira akamaro twembe. Dutangire tumubaye nk'inshuti yawe noneho? Ye, iby'ubucuti se bije bite kandi? None se ntumbwiye ko gusabana nawe bitakugwa nabi? Nta n'ikibazo nge mbonamo buryo umuntu agira uburenganzira bwo gusabana n'uwashatse. Samson. Ndumva usa n'uwitiranye ibintu, reka mbivuge mu magambo asobanutse. Simbyo? Ntacyo nganira na garasani kidasanzwe. Nibyo? Rwose. Tuganira ibijyanye n'insanganyamatsiko dusuzumira hamwe na uzi. Noneho yagusabye kuzajya umuha ibisobanuro by'inyongera. Aba bana biga ku manywa nimugoroba mwarimu akajya kongera kubigisha. Usibye ko nabikeneye byo. Ngo arabikeneye. Urashaka kuvuga se ko yaba ari nka wa munyeshuri w'umuswa bahimba inanga wumva musubiriyemo inshuro n'inshuro? Oya da. Je nanishimiye ko yaje mu mahugurwa, wenda bizamufasha guhinduka. Guhinduka byo nkurikije uko twaganiriye yaratangiye rwose. Umva ibibazo yatewe n'amakimbirane y'ino bigenda bimuvamo buhoro buhoro uko agenda binganiriza. Subiramo gato numve. Ngo ibibazo mudaraza yatewe cyangwa yateye. Usibye ko no kuba yarabiteje bitabura kumugeraho ingaruka da. Cyore. Ngo yiteguye kuzasaba imbabazi sera. Ariko subwo turavuga umuntu. Ikigutangaje se niki? Keretse niba rero atarakubwije ukuri ko ari mu bahembereye amakimbirane mugereko. Urashaka kumbwira ko Garasiana afite indi mebyiri rero? Kombaruke Baruke. Yemwe abantu baruke. Murashaka iki samfura na gihana ko mbona muhanye? Urareba muke. Ndaba niyo udafungura bari ku bifungurira da. Bagira ngo baje kwiye mu waboneshereje. Mutuze tuganire mutuze. Ariko muhatsi kisha. Ngo dutuze se ubohereje gutanga amabwiriza mu rugo rwanje n'indi. Ariko bari ke bavuga twumva icyo bahatse mu baruke. Kanaga suzuguru. Ni mwica ariko sinshaka umuntu tuganira mpagaze hejuru. Ashaka kunsumba mu rugo rwanje. So, twicare gihaha. Ariko mfite amatsiko y'amagambo bavuna. Reka tuyakubwire. Reka mbarubuke. Kuko ntasa n'umuntu nkawe ugiye mu murima. Rekeraho nakumvishe rwose. Niko nagasuzuguro. Ngewe njye mu murima wawe se ntamusarane ngira. Niko akunagisa rwose. Oya nibabivuge kumva mwumve neza. Kumva iki? Urahakana ko atari wowe wari basi imyaka gakwaya? Ntabyo nakoze ariko hagize ubikora namushyigikira. Cyewe. Ntabyo nakoze. Sano nabyicuze ariko mwagiye mushyira mu gaciro mukiga kubana neza nabana ariko abaye iminsi akabaho nuwa kabutindi koko umuntu wabanteje umunsi ngo muze kuntera umwaku mushinje amafuti ninge koko ariko hanyumvira koko ariko umuntu muzahembera inzanga kugiza ryanje mwavuze kindi mwakora gifite akamaro koko suko abantu babagabo nkamwe ndiza monesi niba rimbwa zagiye kwikubanga mu mirima w'umuntu gumuntu gakwese n'umuntu si kimwe na bene wabo bose Nabo kubaniranwa n'imbwa koko. Nubundi mbwa ariko kuki ugiza nkana koko mu buruke. Ariko umenyesha umufite nibihe kwa niki? Ubwo wende yo mushoza nimwe ari kubona amajanja y'imbwa muri yo ngirwa mirima mushije koko. Ngwimbwa. Hari imbwa sifite indangamuntu yanditsemo mbara buke cyangwa sifite ifoto isa niye ndangaho mbwi. Ibyo sinabyangana rwose. Nimwe manye bindangamuntu rero. None mugezaho munyita imbwa mu rugo rwanje koko. Ariko muhatikisha. Ubu ntawe wavuna. Mbarubuke. Ngo tubona. Mbarubuke. Turakwihanangiriye. Ngo kuki mudashaka uburyo buboneye bwo gukemura ibibazo mugaro mutandukira mwandura njye gusa. Ahantu bagabanduranya. Turakwihanije. Ngo tutugabora. Hinganze sha. Hinganze. Niba hari mugira ngo mwaza kumura mu gitama mukagenderaho sha. Nanye ndagufisha mbarubuke. Nanye ndagufisha mbarubuke. Nanye ndagufisha mbarubuke. Nanye ndagufisha mbarubuke. Kivugo ni mbarubuke. Ariko muri sararanga. Ariko ye. Muri sararanga mu bikisi. Abanyamafuti gusa. Tubikubite tubicireho imyenda. Oya, oya. Reka tuzenguruke tubikingirane. Ubundi nzu tuyi inkongi. Ibihira munza abashaka ibindi. Ibintu n'ibihaha. Rwose ndagukikije. Tuba twike bo kavura maheto. Mukahe. Ubu se ko ndebabwije uwashaka ntiyataha. Hari ikibazo gisigaye tutavuzeho mu byo bagenzi bacu badusabye kuganiraho. Kereka niba gasore hari ikindi ashaka kongeraho. Oya numva byose byavuze. Chantal,
karama ariko rero hari cyo sega kwisi yakomoje tutaganiriyeho harya ni iki kibazo wari wabajije sega kwi nari navuze nti bari abanyamuhumuro binangiye gutaha wahagarika inkunga yose twabageneraga wenda byanatuma inzara babaga bakabona ubutaha bijye ku giti cyanjye ndumva bitaba ari igikorwa cyiza kubaterana ndumva atari wo muti oya nukuri ndumva twakwibanda kubatahutse ingufu zose kaba ariho zishyirwa naho bari abinangiye tukabibagirwa burundu ndabana na gasora afite icyo ashaka kubivugaho Mugire ngo ariko no gushaka kurengera umuryango wanjye wasigaye mu nkambi. Eh. Ngirwo se sinkigikiye igitekerezo cya sega kwisi. Eh. Niba turi urubyiruko twiyemeje kugoboka bari mu kaga tutavanguye, nta mpamvu yo gutererana bataratahuka. Ikora. Twaba dutezutse ku nshingano twiyemeje. Kora hagaso. Nkunda rwose kushyira mu gaciro. Wa mugani se urumva tutaba dutangiye guta umurongo. Sega kwisi. Ubwo ntushaka kutuvangira koko? Mbavangira n'ese ko buri wese agomba gutanga igitekerezo cyo kwabyumva. Nongere mbisubiremo. Ku bwanje nta fashanyo ariko gusubira hari ahantu. Have se gaho irakara twaganira gasega kwi. Nibyo koko ufite uburenganzira bwo gutanga igitekerezo cyawe. Ariko nabandi bafite ubwabo bwo kugishima cyangwa kukinenga yari ngombwa. None se urabyumva ute mukahe? Urumva ibyo gasora tubwira atari ukuri? Ariko Chantal ko numva wihakunga mu rya gasore. None se ubwo urumva uri gasore wavuga iki mu bantu? Oya sega kwi. Nawe ntugashake gufata ibintu uko bitari. Wa mugani se kwicisha abantu inzara urumva ari cyo gisubizo. Kandi nyine nababwiye ko ari uburyo kubakurura ngo bagaruke. Maze ibyo bagenerwaga bigahabwa abagaragaje ko bashaka kubana n'abandi neza. Sega kwisi ari kunyumve neza. Ibyo mvuga ndabivuga ku nyungu z'irihuriro ryacu nk'urubyiruko. Ntabwo ari ku nyungu zanjye nk'uko ubitekereza. Yego ratagaso. Ureke sega kwisi ushaka kudobya ibintu. Aha. Ngira ngo ufite ikindi umuca si gusada. Ikindi kizi. Sega kwi. Nanjye nshyigikiye gasore rwose. Ibyiza ni ugufasha umuntu wese ubikeneye nubwo tutavuga rumwe. Kandi urabyumva tutabafashije, byanakomeza gukuririza inzangano. Muracyahubwo n'iki kiganiro tugisubikira ahangaha. Ndiyumva kigiye kuzana impaka zango turwane. Ariko mfite uburenganzira bwo kutabona ibintu kimwe namwe. Erega hari n'ikindi sega ku isi yirengagiza. Abinangiye ntibakwiye gutererana. Kandi nawe azi neza ko guhinduka k'umuntu bifata umwanya. Kubareka rero byaba ari ukubonye mwongera bibi bakaba bamugane. Byatuma biheba kurushaho. Bakaba barushaho gukuza ibitekerezo bibi. Cyaje muramba barasi nkomezanyije namwe ariko areka gahunda ngiyemo. Eh natwe turatashye gaso. Natwe twari dutashye. Ntawa guherekeza se muri ako kagahunda gaso. Karibu Shanta. Wabona sinihe iki gihanda genyine. Urwijigiji araruzoma urwijigiji araruzoma Yesu ndi bajagaye bajagaye Manyobwa Manyo Zara twinkwera ari Zara twishimira kubare bagambanye twabashyize mu mwanya wawe Bibyo rwose ariko buje ukurasha kuraha rwose umukomerera wabuje kutwikira mu nzu wankoreye cyane Erega nawe wari kuba wiyangirije. Ariko rero bugenga kiriya gitekerezo cyo kubafungirana mu nzu nicyo cyo rwose. Reka bamaremo kangahe inzara ibabage bumva ko ibyo bakora bigera abavugizi b'abanyamuhumuro bidakwiye na gato. Aku irababaga se ribavurira ubuyetosha. Irabareraho twinikira. Yagira natwo wari kubagira ibuwe akaba yatuvamo ko yagiye iwabo. Tubizi se? Ndabizi rwose. Buriya ahubwo agahuka we n'umujyutisha ndakubwiye rwose. Reka tubumvishe bo kanyagwa. Ndetse mbara ubuke. Barakavuna umweto ziriya mu. Ndetse n'ibyapi. Ariko sha. Oje. Ndakuvura. Duvuguru ukigura. Atatwumva. Gitondo. Ariko mugenga nawe mbadubuke mbabadiye mu gataha ko bwite rwose ariko wadaye inzoga tukinywara manyo ko dufite amafaranga yacu oya nta n'idindi bahariko Kimugiye kunda adamhagada nkaho ntagira ubudidi. Ariko waduhaye ko twishimye rwose manyo. Azihe izoga tukinyira rwose. Ariko ubwo ntimwahade mbadubuke. Ese kutatubajije icyadushimishije manyo. Uzi ko igivuma cyacu gera gifashe imbebe ebyiri zose. Zajyaga zitwirataho. Cyazi kagiye pe. Icyabatimite de cyose rero. Umuntu wakagihinge ndyame. Ubundi ko ubushe romba ndyame wenyine. Ariko manyo mwarazi. Ubundi se buryama kare. Buri nkoko. Turakubwira ko twishimye nawe ngo Zari zoga tungwe dufite amafaranga yaje. Niko nitwakwishyuye. Hari igisigaye? None se ko mwanyitse iyi ndoga. Mwanyitse ibi bitati mwambuze.
Muti kwa zambale dedi abakona ho. Kutu kwa ajize dutesi. Kumu andati dutu. Mufana ambudu kutu ngandira bukandira kukifumbati. Wawuzu mfumbata sewa jichachuru esi imbari. Jichachuru? Ziku. E jichachuru ni yanda atomba buche. Ha soni. Na mama. Kulanyi ki jichachuru. Mara jirawa akuka meji. Ha soni. Ni jichachuru iji. Ari kubwiye ubwira abakiriya nabi nasone ubufite manyo duvide amafaranga yacu simba do buke ese nyita umukecuru nkaho abona ngana na nyina cyangwa uko bidaya namenye nakute ko ari inyinyi Uzika abantu bakunda iyo nyinya yawe manyo cyane cyane ngiyo barabikunda cyane rwose nawe Anasawe, ibyuvuga byo gusohoka urero ugasanga ne twabona ko dusohoka muri iki cyumba twagenda muri iki gicucu kugera mu rugo koko none turagira ngo tuguma hangaha ariko sawa mugani dushobora no gusanga baduteze bakatuniga soko wakongeza akava kuvuza induru wanasamvura rwose ko wenda hakiri wumva yewe wikimarira umwuka giha igihe yivugirije se watawawe nande reka tutegereze turi cy'umugambi wambara ubukene n'umugenga ugeraho gasane ikindi se nicyo kitaro kutuvana ku isi Ubagiye kuduhuririza batuvanaho nyine. Jana nabonye simbuka rwo kwa mugenga umunsi afungira. None hirya uyu munsi ubanza ryo ntarirenga rwose. Ariki. Ariko akarengane kabaho ye. Ubu wabaze icyo abagabo badohe bavuga iki koko? Igisubizo cyabo surakiyobewe. Turazira ubugambanye. Ngasane. Niba byarabishobotse ngo ndukuke iryo uyu munsi. Icyo nakora n'icyo kizi. N'injye ubizi. Ariko utageze. Nyore sambu. Hari icyo ntarakora. Ewe, nyambajwe gusa nuko nari nabwiye Anastasia aho ngiye. Uyahangayitse. Nyagasane. Wahora n'iki se ngiye Marisa hano umugore wanjye aricyo namubwiye. Narita nakoma mu mbyara dore navugishijwe. Kwera ibibazo. Arabona nabwiye ko njangaha. Yewe, inzira ntibwira umugenzi koko. Ariko urabizi giha. Reka turinde iki. Ni tunafata rwa tugiye ku rugamba rwo guranira amahoro. Kandi umva tutazitwa ibigaro mu manzi. Ahubwo se ko numvise umugazi muka cyane. Ahubwo naje kutarangiza sambu. Ni bari yanya munsi tarenga ubwo nyine nta kundi giha. Reka duhebere urwasha. Yewe sambu. Nize umuntu yawe. Nize umuntu yawe rwose. Inkoni sira mariki se rwose gihana. Fa kuyima rwose. Ndumva sinzi rwose. Izo mugazi muka ntacyo zihatse sambu. Kurumva ibyo ko babimutse. Akabe no kufuma natarazi. Yewe. Furandindi. Usanema akaba nyihorera yumviriza umuzikira. Erega ni Shema. Jure, si ni wowe Shema? Samso, waba uje gusuhuza batamuriza muri ijoro se? Reka da. None se ko waruje hano hacumbitse. Reka nitambukiraga. Sinzi uko nkebutse mbona umuntu usa n'undembuza. Nigiye hino mbona ni wowe. Ko nabona agasuzunguza amaboko nk'uyoboye korari bimeze bite? Ayo kuzima ibi hano Samso. Buretse gato nawe irakwakira da. Ubwo mvugo kandi ntitinya kubiyokanyaga. Nagomye kusunguza amaboko ngo ndebe ko nayibuza kunyegera none ndumva intugu zahiye. Ntabwo bizoro. Muvuye se nabatamuriza n'igihuru cy'indabyo se Shema. Ariko icyambwira umubare wa Fanta bamuguriye ku buryo ageze hano akuvuga akirukira mu bwiherero gutari ku muryango imibi kurya. Ave Samson sigaho guteta. None se ndibeshya ntimwari mwasohokanye? Samson, ahubwo aho ndahanahuye ni urizo rikomeye. Ntumbwire ko yatinze gusohoka mu bwiherero ukaba wagize isoni zo kujya kureba icyamubaye. Iyo uhagarara kure se ukamuhamagara ukumva. Erega ntabwo nari kumwe na batamuriza nk'uko ubitekereza Samson. Batamuriza ari hano mu nzu. Ye, urashaka kumbwira ko batamuriza ari imbere y'uru rugi waheze inyuma ze? None se yaradiye irimo kwivuza Samson? Cyangwa yasinziriye? Wakomanze cyane bihagije? Aha, ngaha nawe komanga wenda undusha inkonje zikomeye. Ayambira ubuduze ikibazo kiri inyuma y'uru rugi cyanyobi ubuse hari ukuntu yaba arimo koko akanga kugukingurira aha
icyo nkubwiye nuko ntako nagize cyangwa wabona hatabuza baba barigeze kuza kumukomangira bamutesha igihe akaba yarakutse umutima ntashake gukingura none se kunagiye nkomanga hato na hato kandi mvuga uwondi we ijwi ryanjye yaba yariyobowe Samson nanjye simbyumva ko numvuga neza sutana saraye cyangwa ngo uburwayi bicurane ngo tuvuge ko yaba yakwitiranyije none se Samson mbwira nawe Umve hano namenye icyerekezo kibi bintu koko nashyize n'ugutwi ku rugi ngo wenda numve ko yakwinyagambura igitanda kikavuga nahebye Shema nange ndabona biteye urujije ari byo gukurikiranira hafi Urabyumva rero nawe nta kundi no gusisira niba ari n'ikibazo yagize nkareba icyo nakora Keretse rero niba oya nako ibyo ntibishoboka Ukeze iki Samson Nigeze koko manyo mbaro ukiye namugiye ngamaze gutaha. Nabategereze ngeze aho ndadambirwa. Ndababwira ngo nibataha bambye ute nkinge. Nibyo. Reka da tengiye kuzabido. Na mushikaje se mongiye gukinera. Ufite niyo badikenera wabyuka gatana icyo cyo dosezo. Nabuzwa n'iki se? Yego mana iki. Na nababwira nange bakangura nk'ebyiri nkareba ko nagagura kanwa. Nakubwiza ntundutisabora sete ngo ngwike. Ubude kumpfumpa tatu ari imbeho niyo se nawe ngo musikake. Igira hina ha. Ariko nawe urabyumva mvuye ku cyokezo nshyushye nibwo nagupfumba tanka kumara iyo mbeho uvuga. Gusa ntubyumva wowe. Tubiza amerwa mwitaho rero nta musikake bate. Ariko uzi kuko umaze kubona ko nshobora kuba nduwa mbere habi muhumuro cyangwa ibumanzi. Mukuryoshya brochette rwose ndiwambine. Kubera iki? Kumanywa nji muhumura kuramba giseta tuzakoreraho. Nanyuza hano magura ka brochette. Ariko ndakakubura ntaho yarihuriye niyo notes. Mubwize ukuri rwose. Ariko iyo nanone ntiwabiheda aho ngo yemeze kuduwambire nta madusanwa yabaye fedo. None ho tagira aho navuge kuduwambire ku isi yo. Nabyo birashoboka. Ariko. Ese ko numvunye dotu da fedo. Etumwe ndetedo ndahanda wakwigiye hino koko ubu sinkwegereye manyo babarira ahubwo urabizi maze kubona ko aka gatanda kacu ari gato ubu n'utwita tuzajya tuharyama bikunde tutavutwa n'iki ntago byumva rwose ndangije bibiyo se tawambwiraga mukanya haryo te wirute hose udaheba ubwo nyine nakomeje nshakisha haba ihuriro rya muhumuro aho baguzi bajya bagera bitabagoye nsanga mu isambu yazana inka ariho hagati kandi hafi y'umuhanda Fedo mbate nayo kuri ya mukecuru umuzi aramutamenye ko twihaye isambu ye umuriro ntiwakwaka ibyo nabyo nabitekerejeho nuko sinzubonagishije inama barambwiye ati wagiye kumvikana na wa muhungu we wafunguwe hambere ko yatahutse nuko ndikura njya kumureba da uzavuga gatoye yee nuwo namugejejeho igitekerezo numva kuri we nta kibazo afite arambwira ati ni ugutanga amafaranga y'ubukode nta kindi ngo arataka ngahe yewe ibyo ntabwo twabivuganyeho ariko ndumva atakwifuza ubundi se nticyari igisambu kibereye aho Ewe, ndumva ataduhende byaba di byiza da. Ubyo tudihese tero. Ndashaka kubaza abo bagabo barayinkira niba nta mushikake bakeneye. Urumva bakomeza kwimenamo ayo mayoga ntacyo bashyira munsi y'iryinyo ntizibahitaneze. Udinda bagirira impuhwe se mwasangiye. Ariko ngaje kuryama ariko tero. Kado kuki usaka ndakize. Ariko ubwo urabona tuzubaka urugo dute ngo rukomere kukumanyo. Tudakure amafaranga niko urumva twaba twubaka cyangwa twaba dusenye udugo twubaka tumugaba hududuka mu busatwa atayemo umugore we akajya ku cyokedo niko hano sa amafaranga ni amatererana n'ukuri yego manyobwa wakunanga kumubwira ibintu nk'ubyumve rwose gusubira atari ugushaka amafaranga ndagaza kuryame fedo Ahore. Imodoka sigiye kudufinda ibiki batamuri. Ujya guhanguruka se mu gitondo wabanje kureba naba nta kibazo yari ifite Garcia. Nari nagenzuye rwose ibi byo kwanga kwaka bitunguranye. Sinzi ukuntu bije. Ariko Hari icyo bivuze ku buryo gikusobe twava hano. Ashwi. Nendaga kuvuga ukuntu duturuka hari haruguru. Mbese imodoka yaje isa n'ihindura ijwi. Nyuma numva igenda icika intege. Kugeza ubwo yizimyaga wende wabyumvise ubuse turabasha kuva hano koko ukuntu ubwije byonyine
Ariko nawe gira ubwoba. Ubu si yuburi wenyine. Umva garasiane nawe ra. Ubu sinajyaga kwa ngenyine nkaba nageze hano gute. Reka dutekereze ku buryo twavana ibindi no gute gihe garasiane. Ubu se ntawa gusunika wendo gashitura. Ushitura imodoka ifite ingufu nke ya kuriya. Reka ntacyo byatanga. Atawe. Shane bibazo. Kwata namanuka se nibura ngo ntere indobo. Ngo indobo? Eh. Burya iyo hamanuka umuntu arashumura. Akagenda yobora gusa ntibura kicuma reko ubu nta gisigaye no kwiraramo ngo kwiraramo garasiya kwiraramo da reka ibyo ntibishoboka niba nta nagatenge bitwaje muri yo sakoshi yawe ukabutinya imbeho barya abantu begeranye nta kibazo bagira irungu naryo ntirishoboka turara tuganira iyo kugeza umuseke utambi reka wowe numva nta kibazo biguteye none suragira ngo ndire batamuri cyangwa nibagirwe ko ndi kumwe n'umuntu nishimira imodoka imuruta ubuse ihiye cyangwa bayibye naco kubiri no guseka hasi ubu yanze kugenda gusa kuri je no ko bipfuye turekwa mwe ndumva ari amahirwe ngo ni amahirwe ubuse ushatse kuvuga ko ibyago byanjye ari amahirwe yawe oya nanone sibyo ushatse kuvuga ariko kuba imodoka ipfuye si ubushake bwanjye nawe urabyumva batamuriza ubwo turi mu bibazo twembi rero icyaratanda wumva ari uguhosanya kuruta kwitana ba mwana sibyo se di ariko se ubwo ngo usubize iki koko garasiya reba icyo ukora basi turebe ko twava hano ubwo se hari ukuntu utaba hari icyo uzi mu gukanika inga nzere ndebe ego munyamanza wambyaye sori ndagukanze mbese humura noneho nditonda urashaka iki hasa garasiya urashaka iki hasa nese nkubwiye ngo ngerageze ndebe uko twava hano erega ije kiraha munsi y'intebe wicaye cyane taradi cyane taruyirebe rero kandi ugenzure intoki zawe ntongere kongera mu ijipo cyacu wabisemo uranyumva neza ariko se ko numva uvuga n'uburaka ndakwisabye ndakwisabye urakira ngo ngire ne kuvuga ndakwisabye garasiya genzure intoki zawe se byakwamiye rimwe turi nitara ntabwo ryaka ariko batamuri niki niki ariko bono byumva boko nta kuntu ahe biswa nkozi bibiwe wanyibeshe wandi wanyibeshe ho mbabarira cyane buriruka se nguransiga ndakwiyamye ndakwiyamye Nyinanda tonsubiza ikiri gitari kuduri ndi irandimbisha. Sindi hura. Nigi hama gara simbaru wiche. Ayuhi. Wiche. Yakumfa. Atare ni uga chuko. Nyinanda tu amboni ye. Oyikura mojichumika kukura mwagwa kukuna yenda yuhi. Siko nanje mukanya nicuye nkibazaho ndyamye bikayemera neza neza niko nanje nabanje gukabaka banumva kari da TV ndi ruhande kandi tutanahirukanye twara hasi zibishoboka none se haro duturiye dutereka hanga mu rukerera mbaro buke ni twara ye nyine umanyugwe ne duhe mu kiye koko ya bego mananiro uziko numva na janjagura kimutwe neza neza wagira ngo baraye bampondagura inyundo muri nyina mivumbi nokuri ubundi se bwakeye gakaga gatandukanye urumva sake zitabikaze yebaba we turarutanze ko kanyako wahora nisha wa mugabo hari ubundi twaje hadute twageze ryari twatekereje kurara hadute kuko mugi sobanurire umva kubeshya ndi kubi rwose icyo nibuka ni giye twahagereye naho ibyakurikiyeho naho bimbaza rwose nanjye ntabwo mbizi pe Nanjye ndibwo ko twari twaje kwishimira byabagambanye bari baje baje kutubwira amahoro gusa. Yego. Yego ko manyarwa waduke. Iwanjye habaye mu gitadera cy'abahungu. Manyo, ese hari amafaranga tugusigaye mura? Ayiwe, indeze kandi ngwaba batamaye mwayirengeje. Amatupa 20 yose. Muranyishira rwose mu nyito. Reka nawe witubeshyira manyo. Mbabese biki? Yari cyagase rwose. Nguke. Harimo nk'amacupa 5 yonyine. Oya mugomba kunyishira amacupa 20. Cisha make ari kumanyobwa. Utita make utita make biki? Atagira umva dutonganira mu kabari muri uru turu turu. Oya rwose n'icyo. Icyo nsaka ni amafadanga yanjye nta kindi. Mudatanga y'amacupa 20. Ariko se turishyiraho twanyweye. Tunishyure n'umugabo wawe koko manyo. Nanjye nibyo nibaza. Nabasa mwana yamutangiye. Hello.
Shema, kureba nabi warayo udasinziriye cyangwa hari uwo mwatonganye. Umva batamuriza. Uko bizise hari uwo turana ngo tube twatonganye muri iki gitondo. Niba ikibazo ari uko ari ntawe ugira wamushaka ariko. Byakugendekeye bitetse ko kureba nabi bitakubera. Niko batamuriye. Karame. Buriya koko ibyo warayo nk'uyu wabitekereje ute? Kewe? Eh. Ariko mugenzi wanjye mbabarira unsobanurire. Iki kiganiro dutangiye ndumva kimbereye urujijo. Batamuriye. Narahenje wawe ninjoro. Cyore, ni umuntu sinabonye wahazanye indabyo mwahuriye ku rugi muvugana nabi none n'ingi bitura. Uko biri kose waba undenganyije mu mpoye gukona n'ubu ntaranamenye uwo ari we. Nanjye nazihasanze ntashye. Uvuze ngo indabyo wazibonye utashye? Rwose, nazibonye ntashye nta mpamvu yo kubiguhisha. None se wazizanye uramuzi? Ndamuzi nyine. Icyo kora sinaguhisha ko kuzibona njye yanshimishije. Ninde se? Ni Mudaraza wazizanye. Ye, ngo ndashema. Mudaraza. Mbabara udatuma ndirira hano nkiharubanda shema nta soni ntonye no kuvuga izina ry'iyo nkozi y'ibibi. Mbabara sinashaka kukubabaza batamuri. Mbabarira ndakwinginze. Nukuri nagukinisha ngo ndebe indabyo n'igihe waraye nzizanye. Ahubwo ikibazo nuko nakubuze gusa. Mbega igitondo kingerageje. Ndashaka batamuri. Mbabarira nukuri niba nakubwiye nabi nanjye sinjye. Nkuko nabikubwiraga ejo nijoro naje iwawe nkeneye ko tuganira. Ndakomanga intoki zirashya nanze ko wanze kunkingurira rwose. Gusa watekereje ute ko nakwanga kugukingurira koko shema? Njyewe batamuriza. Mbabarire rwose. Ibibazo wari uvuyemo se byatumye urara ugenda ijoro byari bikomeye bingana iki? Uzi ko Mudaraza kumwe mwamubwiraga ariko ameze shema? Ubwo uzi ibyo yarankoreye? Ye? Nakubwira? None se ko nabonye ugenda nabi bifitanye isano n'ibyo uvuga Mudaraza yaragukoreye? Nabivuga se urabizi. Abona ataragera n'uko najyaga yakuzinduka. None se tujye kwa muganga cyangwa tubanze dushakisha abapolisi bajye kumufata? Urumva umeze ute se basi? Nta kibazo mfite rwose. Wagize ngo hari icyo yagezeho se? Yewe we. Mbwira sha, wamucitse ute se? Namaze kubona umugambi we mubisha yari afite ndaturumbuka ndiruka. Nuko iragahe ibyo kunyiruka nk'inyuma. Jamai. Niba yajyaga ko yamfata n'irya ndaye isa n'imvutsi. Ega ikibwa. Bamweretse igihandure rero. Nuko utagenda neza n'ubunana. Yewe ahubwo naza gukenera unkandisha imitumba. Mukahe, uriya musore si Gasore mbona uzamuka? Koko Chantale. Ariko amaso yawe asigaye areba ate muko? Uriya si munderere. Uranteye nabonaga yambaye ishati isa neza neza nk'iyi. Ariko nsigaye mbona usigaye ubona ikimukahe. Nsigaye mbona inzira ari nyabagendwa da. Ejo sinabonye umureba mu maso ubudahumbya. Ariko nawe. Erega shaho nushaka kuzitura umutima. Kandi njye mbona Gasore afite umugambi uhamye. Ese na n'ubu nta n'akamanyu k'urukundo wumva umufitiye Chanta? Umva singiye kukubeshya. Uretse wenda gukumbura kuganira nawe. Nuko ye birashya bishyira bishyito. Ubwo ugezeho kumukumbura. Erega Chantali, uretse ibyo abantu bishyiramo, urukundo ntirugira imipaka. Kuba mutavuka ku musozi umwe si byo byakubera inzitizi rwose. Uko ubizi si byo mbibonamo ikibazo mukahe. Urantiye mbona ari byo bisigaye bakirogoya mu rukundo rw'abubu. Gasore se we ko yagaragaje ko yababajwe n'ibyo yakoze akanabyicuza. Akaba yaragaragaje ko afite inyota yo kubana na bose. Urumva umuntu yabirengaho? Vuga neza se Chanta. Sigaje kuzamubaza ikintu kimwe gusa.
numva kingonga ku myitwarire ye. Ubwo se ni igiki Chantal? None se umuntu wavuze kumugaragara ko yababajwe n'ibibi yakoze ariko akaba atarashatse igihe ngo amenye by'umwihari ku bibazo nagize, wowe urabyumva ute koko? Ubwo uzashaka umwanya ukwiye ubimubaze, kandi nzi ko icyo kiganiro kizabafasha mwembi. Uramenye ariko ntuzabimubwira mukahe? Ndamuzi yabifata ukundi akasi nabivuga. Apa ariko gaso Gonde urarota kumanywa Chantal urareba ugasanga ndi gasore ngiye gihayuma mbivuga ngo nayanjye ariko subwo nkiri giti iki gihaye umpabare ndari mu myitozo myitozo kise kandi ubu ngiye gusura umukunzi kandi andi ruhaye nta kindi namukoreretse kumukiri giti none warabanye umukiri rwose yewe nta kindi ushoboye rwose uretse kumukiri gita koko ndamukiri gita hashira akanya ubundi tugakina ubute ubundi umukunzi wawe ahe gihaye kuba ushaka kutwihera ibiparo uzi ko ari wowe wenyine utabizi mukahe Waza Chantal wumve ko atamuzi. Ashwi. Iyo aramuzi rwose. Rekareka. Umukunzi wawe ntawe nzi gihaye. Waze kumuvuga kubereshya ari umufetishe. Yego. Aho murerega nawe uzabona uwawe. Upfa guza kudatera umugongo uje kugaragariza urukundo. Ngaho musigara amahoro nangiye kwisurira umwana wanyirangurijemo. Ariko wazatubabari ukamutwereka gihaye. Kwari hogozara. Uretse nzaza kumubereka mbaza ni invitation. Yewe ndumva bigeze kure. Maze invitation ziri mu icapiro. Okay. Ese usizabera kwaza ni mu gikari. Ariko ubundi mwanteretse nkabereka agafoto ke. Afite se? Ngaho se katwereka gihaye. Reka nze mbereke. Nayishyize hera. Yo. Uzi ko nayibagiriye mu rugo kwaza n'inka nakwiwanje ariko ntacyo reka pyo kubereka aka kabaro waherutse kunyandikira akira soma Chantal kazane de gihaye mamukundwa indoro yawe n'inseko yawe byarampugoje kumuseka se sindora nkandaseka neza se reka nanjye nsome Chantal usa n'akazuba ko mu museso nka yandirimba gihayima mugabo wa maribori ku maribori rero nduwambe rwose hore mipanaro murebe se ubundi yambuye amaboko uje kumpobera nkumva umubavu uva mu maha yawe uhura kumorota kumva mu maha ye Burura burwiroza shenge. Reka nimuza ntibaroye mukunzi niba ari. Uziko mwabifashe nkaho ari ibikino. Yewe we hirwa twishimiye kongera kukubona rwose. Nanje nuko mari kandi nanabashimiye neza mwangiriye. Derna fetaraje ariko ngira ngo simwe mu rosi nzogera uvuga ngo muze muri pose. Yo uraho hirwa. Iminsi myinshi uzi ukuntu twari tugukumbuye. Chantal narimba kumbuye cyane. Ninde se wababwiye ko naje. Ugiseskara mu kigo inkuru yahise imenyekana Canada ahubwo wa mugani wa Didier sijye urose nzogera ivuga. Hari haciye iminsi myinshi regahirwa. Nguwo rarahirwa mwajyaga munyishyuza buri munsi. Ye. Karame. Usanze nyina ari nabwiraga Marizo uyu n'ukuri mwarakoze namenye igikorwa cyiza mwakoze cyo kumfatira note numva birandenze mwambere yawo ntari n'ukuri ese cyo gingi wareye ko kuvejo namonya hano mu kigo ntiwamenye se ko shaje yatashya rwaye ariko bambwiye ko atarembye azahitakira ubwo yivuje azahitakira vuba naho ubundi rero hirwa nta kidasanzwe twakoze none se twari guterera iyo tubona note ari nyinshi hirwa sinabona uko mbashimira n'ukuri munyeretse ko urukundo ruruta byose uwo mutima muzawuhorane hirwa ntabwo twatuze ukuntu ugirira neza abandi ngo hanyuma wowe tugutererane. Yo ntako bise. Cyakora urukundo dukundana tuzarukomeze. Ndashaka ko tuzanarubiba mu banyeshuri bose ku buryo dukundana twese. Sha waba ugize neza rwose. Uzi ko hari abo njya mbona bakirangwa n'inzangano n'amatiku ngo ntibavugisha ba kanaka. Yewe ibyo byo bireze. Niyo mpamvu rero dukwiye gushaka ihuriro tuganiriramo tukungurana ibitekerezo.
tukereka abandi ko nkaha ku ishuri biduhuza biruta kuri bidutanye nayo matiku yagira hagashira cyako ari cyo nabwo hamiriza hirwa abana bose twari kumwe muri cyagikorwa twakoreye muhumuro mu biruhuko bose bitwara neza mu bavugwaho amatiku nta numwe wari yo ubarangwamo ongera ahubwo ko nabataravugaga rumwe ubu babaye inshuti zikomeye cyakora koko ruri yahuriro ry'imuhumuro nange ryangira akamaro uziko najyaga numva nakwicana ngo nganiye n'umuntu utavuka imuhumuro umunyabumanzwe rwose nitwanarebanaga mu maso ariko ubusabane ni bwose rwose yo ndumva umusaruro wa kiriya gikorwa ugenda ugaragara kuri benshi koko di ubundi se wa mugani wahirwa birakwiye koko nkaha ku ishuri tujya mu dutiku nk'utwo two kwangana no kwironda oya twese tuva indimu buri wese akwiye kubyumva atyo ndetse haba hagize n'ushaka kutuvangira ducengezamo ibyadutandukanya tukamwamaganira kuri ariko uzi ko twagiye mu bindi tukibagirwa kukubaza icyatumye itinda kugaruka ku ishuri hirwa sha mari nibirebire sinaye babwira muri aka kanya ngo mbirangize mureke tuzabishakira kandi kanya ariko uziko icyo kintu mbaje nange naho zinkibaza aho muzatsi cyangwa baratubeshyaga ariko se usanzwe ko gihana na sambura batabeshyaga kwa none se wasobanura tukuna abantu batwije ko bagiye kwihaniza mbaro ubukeye byaba n'ugomba kwishyura imyaka yangije bakaba bataraje kutubwira niba baravuganye oyaga kwa rwose giye uko mbizi bare yabaga bicyo bemeje baragikora cyangwa yenda akaba baragezeho bakavuga bati turiteranyiza iki nabene wacu urumva bidashoboka aha nyine mbibi gihana na sambura ntibagendera mu bitekerezo nk'ibyo ubona hari umutima wo kwironda bagira koko yewe yahomba hero cyubwo bari bakiri bazima rwose muzatsi bitari kera se nuherutse kubona ukuntu baba mbere mu kuza kudusanira riri ryari ryarasibamye ndabyibuka yego nabo barikoreraga kuko nabo barivomaho ariko kandi ntawibagije ko abo rifitiye akamaro bwa mbere ari abatuye muhumuro cyokora ko ushenge bakoze igikorwa gikomeye se buriyo badahuruza imbaga ngo badutize amaboko tuba tuvomaye kuko muzatsi ntituba twarishwe n'umwuma menyese nawe rero uti bararengera bene wawe oya nibyo nakekaga simvuze ko ariko byageze muzatsi oya rwose bari abagabo n'imfura ntibakorana n'ibigwari ubu nkomeze nangira icyizere ko imyaka yange nanyi izishyurwa wenda icyo ni cy'umuntu atahamya ariko nibura bazahagarika uwo mugambi mubisha wo gushaka kwicisha abantu inzara nibagende bankozeho bokanyagwa ubu nzabahone kuko muzatsi ubu nzabahone rwose erega humura haguma amagara gakwaya ibintu nibishakwa uzarya icyo turiye erega si wewe watewe wenyine nitwe twese wa mugabo byihorere ari kugurumva kubungana kebo njya gusabiriza bikwiye kuko muzatsi nari narahinze birababaje rwose uwo nanjye ndumva ngeze ku kutihangana rwose ndumva kwihangana bigiye kunanira none se uragira ngo natwe twirare muhambara ubukeye turandagurega kwa urumva birandire se nzabitere mu kwanjye waruvuze ngo ugeze aho utihangana numva ibindi navuga ko iki kibazo nkwiye kukigeza mu buyobozi rwose n'ubugome nk'ubundi ntabwo nkubeshye muzatsi ibyo nanjye rwose mbigukikiyemo ariko reka tubanze twumve icyo bariya abavandimwe bagezeho ubundi tuzigire hamwe umwanzuro w'ikibazo yo ntukwihangana ibibazo nk'ibyo bibaho mu buzima sha gusa amasomo ntiyagusize hirwa yewe nasanze bageze kure ariko nzagerageza uko nshoboye nsobanuze ku buryo nzagera ku rugero abandi bagezeho biragusaba gukorana umuhate rero utazasubira inyuma kandi wari umuhanga harya mu gihembwe gishize wari wagize amanota angahe nagize 85 nuko nuko sha maze ibyo bibazo wagize ntibizagutesha umutwe ngo bikuze kwiga ababyeyi nk'aho ngabo gito babaho ndabizi erega naramenyereye ntimugire ikibazo rwose nziga neza ahubwo ndaza gusaba abana mwigana bagufashe gufata noti bafashe udahari bararangije nibyo ubu note zose ndazifite yo ni byiza di mujye mukomeza mugaragarizanya urukundo burya ni nk'ibyo biba bikwiriye mu buzima nk'ubwo ishuri murimo direkite ishuri ryacu riragerageza ariko njya numva ngo andi mashuri yo siko bimeze ibyo ndabikurikira rwose ngo hari abakirangwa n'inzangano zidafashije ntekereza ko akenshi ibitekerezo biba babikuye ku babyeyi babo ariko wowe wabashije kwitandukanya n'imitekerereze ya papa wawe wagusabaga kujya mu nzangano hagati ya muhumuro na bumanzi hariya rwose wagize igikorwa cy'ubutwari kuri njye umubyeyi ntakwiriye kumbwira ngo angakanaka kubera ko mutavuka hamwe ngo nemere nk'aho nyobewe ikibi n'icyiza ubu siyo numva ibyo papa yambwiraga hari umunyamuhumuro nari kujyana nasuhuza niyo mpamvu nifuza ko abanyeshuri bose bajya bashishoza nk'abo ayo matiko bacaracaramo bakayashyira ku ruhande nibuka nk'ukuntu igikorwa cyo kubakira abanyamuhumuro wayoboye cyagize akamaro ariko direkite njye nabonye wategura ihuriro hano mu kigo mbese nka karabu twajya twunguranamo ibitekerezo tukanidagadura byagabanya ikibazo hano mu kigo abantu babona umwanya